mu cyumweru gishize tariki ya 27 z'ukwezi kwa 10 nibwo hamenyekanye inkuru y'umugabo witwa Nezebose Theoneste w'imyaka 34 wakekwagaho kwica umugore we Amunize. Byabereye mu kagari ka Murehe, umurenge wa Gahara, akarere ka Kirehe, aho uyu Nezebose yahise atabwa muri yombi akekwaho kwica umugore witwa Musengimana Odette w'imyaka 32 Amunize. Icyo gihe amakuru y'ibanze yavugaga ko yamujije ubusinzi no kumuca inyuma. Umurambo nyakwigendera wahise ujyanwa na RIB gukorerwa isuzuma, none kugeza amaginga ya icyumweru kigiye gushira abavandimwe b'unyakwigendera bavuga ko umurambo utaragarurwa, bakibaza impamvu utagarurwa bikabayobera. Nari mfite murumuna wanjye witwa Musengimana Odette, akaba yaragiranye n'umugabo amakimbirane. Umugabo ageze aravuga ati nzakwica, ageze aho baramwishe yaramunize. None umurambo ukaba wara guhera kwa kabiri, ukaba ukiri Kirehe. Uwo mwandi kugira ngo munkorere ubuvugizi ndebe ko nabona umurambo tuwushyingure. Ikibazo mfite ni uko twagize ibyago nyine, umuntu arapfa bigaragara ko yishwe, tumugejeje kwa muganga none ntabwo turamubona byibura ngo tumushyingure. Icyo babwira ko byagenze bityo bo twe tumugejejeyo bavuga ko bamujyana Kacyiru. Kacyiru rero ntabwo ubwo munsi twagomba kumugarura, nibo batwizeza ngo ejo cy'ingejo bundi tuzabaha igisubizo, muze mufate umuntu wanyu umushyingure. Kuva rero kuwa kabiri kugeza uyu munsi ntabwo turamubona byibura ngo tumurangirize ibisabwa. Nkaba mvuka mu karere ka Ngororero, umurenge wa Kabaya, akagari ka Mwendo. Nkaba naje ntabaye kwa mukuru wanjye, uwo mwana wishwe ni wa mukuru wanjye. Mukuru wanjye akaba ari uyu nguyu. Ariko noneho tukaba turi gusaba imbabazi kugira ngo igihe gishize kuva uwo mwana apfuye yishwe, mwadufasha nk'ubufasha mukatwohereza umurambo w'umwana tukawushyingura, bitewe n'uko dufite akababaro cyane kuko tutari kwashyingura uwo muntu. Mubidufashijemo nka Leta, mwamutugirire neza, Imana ikabaha umugisha. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Kirehe aganira na Prime TV yatubwiye ko iki kibazo atarakizi, ahubwo agiye kubikurikirana akabigeza ku nzego zibishinzwe. Inshuro zirenga imwe twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa RIB ntabwo yabashije kutwitaba, gusa mu butumwa twamwoherereje avuga ko uyu muryango wakegera RIB bakabasobanurira. Si ubwa mbere humvikana inkuru z'abantu bishwe, nyuma RIB ikajya gukora isuzuma ry'icyabishe gusa igatinda kubagarura nk'uko byagiye bigarukwaho n'abaturage, bityo bikaba inandaro yo gutinda gushyingurira umuntu wabo ku gihe. Demokrasi Eric, Prime TV, Munara Burasirazuba.